Kiyovu Sport Muhoozi Fred Favwa nimero 10 ni Kiyovu Sport na abenyeze nagiye reka turebe kubera ko Kiyovu Sport nigeze shiraho amazina ngo shiraho na nimero reka turebe ku ruhande rw'ibumoso rw'iburyo reka turebe Rayon Sport baro hanze tikona kona ya kabiri y'ikipe ya Kiyovu Sport ku munota wa 9 w'igice cya mbere cyari busa ku busa Rayon Sport na nubu ni yashyiraho line up yabanjemo ariko nubu ni niyo nabareba mu kibuga nahita bakubwira ntacyo bitwaye rwose reka turebe kona rero kona ku munota wa 9 w'igice cya mbere cyari busa ku busa reka turebe ari karasi imbere y'izamu balo irarenga timu yo kurengurwa n'ikipe ya Kiyovu Sport Rugamba Sylvie aho ngaho muri Uganda kabisa ya sasana ndakubona kabisa araburengwe Vava wa reka turebe Kiyovu Sport cenga cenga muri koroneri arashaka koroneri yindi araburenza n'uwo kurengurwa n'ikipe ya Rayon Sport Serumogo Ale Omari niwe ugiye kurengura Serumogo Ale Omari Serumogo Ale Omari kanda like kanda like ndabikubwiye kanda like twibanire muri match kabisa tumeze neza Serumogo Ale Omari aza muri santere reka turebe vava Nizigimana Karim Makenzi kuri kabiri Nizigimana Karim Makenzi Makenzi aza muri santere reka turebe ku mutwe vava asubiza mu kibuga rwagati vava reka turebe pase gace gace Muhire Kevin asubiza uwo bita licensi ngo rufumbo rufumbo pase gace gace kwa Serumogo Ale Omari urarenga ni ukurengurwa n'ikipe ya Rayon Sport reka turebe nshaka kubona abafana ba Kiyovu Sport mo ari hano kabisa tugenda turi ku bicana gatanu kuri gatanu ntabona noneho abafana ba Rayon Sport murahari cyane muhari abafana ba APR murashaka ko Kiyovu Sport itsinda bimeze bite ko mudahari simba bona muri abafana ba Mukura bimeze gute Gorilla ngo yabakozemo bimeze gute ndashaka kubabona kabisa tukabana muri iyi match iminota 90 tugasoza iyi faza Eritsenzi ngarufumbu pase reka turebe ku ruhande rw'ibumoso zamura sante reka turebe tibaro yarenze niyo guterekwa imbere zamura nzimene wo ku ruhande kabisa sinabibonye nta kintu wazumbwira niyo guterekwa imbere zamu ikipe ya Kiyovu Sport abantu rwose mukomeze kuza sasa ndababona kabisa maze iminsi mbakorera mace mukambwira ati ibyo bishusho byawe ntibigaragara ariko uyu munsi noneho nshaka kubereka mace naho wagira ngo uri hano kuri stade reka turebe pase vava Kiyovu Sport gace gace rimanukiye iramusiga bugingo wa kimu reka turebe zamura baro reka turebe imbere zamu y'ikipe ya Rayon Sport birakomeye shot igitego cya mbere cy'ikipe ya Kiyovu Sport igitego cya mbere cya Kiyovu Sport ku munota wa 12 w'igice cya mbere igitego cya mbere cy'ikipe ya Kiyovu Sport ku munota wa 12 w'igice cya mbere inganguko abanyarwanda abanyarwanda kazi namwe mwese mwibereye hanze y'igihugu cy'u Rwanda Kiyovu Sport kimwe ku munota wa 12 w'igice cya mbere ku munota wa mbere rwose mu minota ya mbere minota 12 y'igice cya mbere igitego cya Kiyovu Sport ku busa bw'ikipe ya Rayon Sport ngibyo ibibaye hano kuri Kigali Press Stadium abadefanseri b'ikipe ya Rayon Sport barongeye bakora amakosa Simon Tamara bamukubita ishote ewana birangira Simon Tamara yibuze nta kindi kintu yagombaga gukora ku munota wa 12 w'igice cya mbere Kiyovu Sport kimwe Rayon Sport cyangwa se gikundiro yacu gikundiro y'abanyarwanda ubusa ngayo nguko rwose nta kindi twarenzaho Kiyovu Sport kabisa ngayo nguko rwose nta kindi kintu twarenzaho muri Kigali Press Stadium kimwe cya Kiyovu Sport ku busa bw'ikipe